kuko ibyo nta kamaro byabaje. Uko yanditswe na Mariko Yesu amaze kwambuka abona iyo mbaga nyamwinshi y'abantu abagirira impuhwe kuko bari bameze nk'intama zitagira umushumba atangira kubigisha byinshi. Iyo ni evangeli ntagatifu. Bavandimwe b'episkopi basaseredoti biyeguriye Imana muryango wa Bwana Sina mbarezi inshuti banyeshuri ndagira ngo twifatanye mu gushimira Imana nk'uko Bwana Sina yadutumiye. Imana yaremye umuntu mu ishusho ryayo, imurema mu ishusho ry'urukundo, kuko Imana muri kamere yayo ni urukundo, ikaba ari nayo soko y'urukundo nyirizina. Ishusho y'Imana mu muntu rero, icyo umuntu asaho n'Imana cyangwa isura y'Imana mu muntu ni urukundo. Urukundo rero ntabwo ari kwikunda no kwireba, kuko kenshi byitiranwa muri iyi minsi ngubu barimo bayitegura Saint Valentin mu cyumweru gikurikira igitaha, cyangwa no kwikunda. Urukundo nyakuri rukomoka ku Mana, kandi urukundo rw'Imana ni ukwifuriza no gushakira undi icyiza. Nirwo rukundo, ipfundo ry'ukuri kuko yaremye muntu ishaka kumutonesha no kumukiza. Imana irema ibintu by'ibintu kugira ngo bigirira umuntu akamaro n'iteka ryose mu ijuru. Kuyihereza rero ni ukugirira abandi akamaro, kuko muri uko kugirira abandi akamaro tuyihesha kuzo dukoreshe neza impano Imana yaduhaye. Kandi iyo tugiriye abandi akamaro tukabageza ku cyiza, bashimira Imana bakayisengeza, Imana igahabwa ikuzo. Mu isomo rya mbere twumvise ukuntu Imana yaremye muntu. Imana yahozeho na kare kose, ni iya kare l'eternité.
imana irihagije ntabwo ikeneye muntu ariko mu rukundo rwayo mu neza yayo n'ubuntu bwayo yashatse kurema muntu ngo imutoneshe nibyo agira ati nuko uhoraho aravuga ati noneho reka tuhange muntu mu ishusho ryacu nuko imana irema ibarema ari umugabo n'umugore ibaha umugisha irabatonesha indi shusho y'imana rero ikomoka kuri kamere yayo y'urukundo ni ishusho y'umuremyi ni ishusho y'umuremyi ishusho y'umuhanzi ishusho yo kurema kugira ngo agirire neza cyangwa agirire abandi akamaro kurema no guhanga kugira ngo agirire abandi akamaro ta creativity imana yeguriye umuntu ibiremwa byose ku isi kugira ngo akomeze ayitunganye mashuri ariko mpora nibaza ukuntu abato bakwigishwa guhanga udushya bakwigishwa creativity kugira ngo ubwenge n'impano mufite mushobore kubibyaza umusaruro kwemera uhoraho icyo gihe bimuha imbaraga noneho za mpano yifitemo bwa buhanga yifitemo n'imbaraga akabikoresha mu guhesha imana tubyumvise mu ibaruwa yandikiwe abaheburayi ntacyo dufite tutahawe kandi twahawe ku buntu tukaba yezu kristo aduhishurira na none ya shusho y'imana